Dawe mama ndagarutse, nari narahabye naraheze ishyanga, nari narapfuye none ndazutse. Natwawe n'iby'isi ntibyansiga, none ubu ndahumeka insigana. Narabwiwe nanga kumva, nishinze iby'isi mbyita ibyiza, nabyitwayemo uko nshaka, nariye kandi. Ako bosi, ubundi kano kazi ntabwo ariko ntezeho amahane, ntabwo ariko ntezeho kubaho kugira ibyo ntezeho. Bosi, ntabwo nakwemera gukomeza kwishingira ibintu nk'ibi ngibi. Njyewe ariko uri kubona ukuntu ubu uri kungira njyewe ikigoryi. Justin ndabizi pe, aragukunda nawe uramukunda, urukumva ngiye kubikubwiramo. Nawe uramuka ambwiye yuko ari buze kubyemera, nawe umbwire yuko utazongera kumuca inyuma, si ngo? Shana, ukuri ntabwo nabigerageza. Erega usibye ko ari biriya byabayeho, ariko nanjye nabonye isomo pe, ntabwo nabyongera. Ahubwo mbabarira, umva, ni ukuri wumve ngo nabyemera nzanakugurira akantu, kubera ko ndamukunda pe. Nsigaye ndyama nkabura ibitotsi, Mana yanjye sha. Musohore, oya, sohoka. Amagambo ndajyaye mama. Uraribuka? Byarakunaniye ukajya ureka ku Ariko wambabarira ko. Mubabarire, imbabazi ziba kwa muganga, ukazajya ucibikira kandi oga neza mbone wakeye kandi. Ariko umusaza wanjye naza, bino bintu ntabwo nabyanganira pe, aba ari ihohoterwa pe. Kuzagira kagazaza umusaza w'inyoko ibindi no gutekereza uburyo busa ubwo umwana nzabyara nzamubyara yitwa neza. Akujya mubwiza ukuri, Charlotte, nta n'imikino irimo. Njyewe ni umukobwa samana we. Charlotte, mama kutsigira uri wenyine, mama kutsigira buri kimwe cyose akimba, yagize mbwira ngo wowe uratwite. Charlotte, ni izina ry'Imana yo mu ijuru, njyewe mama yagiye ndamutse nemeye ko njyewe tubana mwa ino nzu umeze gutya, izina ry'Imana yo mu ijuru byarutwa nkapfa. Dawe mama ndagarutse, nari narahabye naraheze ishyanga, nari narapfuye none ndazutse. Natwawe n'iby'isi ntibyansiga, none ubu ndahumeka insigana.